fosiyeri z'igihugu cy'u Burundi nabonye hinjira ibisiga bitagira umubare, kandi nabonye imipaka irangaye nta ngabo zihari. Mbona nta ngabo n'imwe izirwanira mu kirere, imipaka irarangaye. Nuko nabibonaga, ariko bune ingabo ziriho rwose. Izirwanira ku butaka imipaka irarangaye, izirwanira mu mazi imipaka irarangaye. Mbona igihugu kimeze nkaho cyahindutse nza kubona rero ihishurirwa igihugu kidafite sikirite mu buryo bw'imbibi n'imipaka. Wanyerekaga arambwira ngo dore igihugu kiri gutemba cyerekeza ahantu habi hatagize igikorwa ngo mwiyirize ubusa mwambara amagunira. Ibyo uri kuvuga ngo ndi umunyarwanda, abandi numvise ngo ndi umurundi. Ibyo uri kuvuga ngo ndi muri ibi bya politiki, oya, hazabona ishyano uvuga ngo iravuze itavuze. Ntabwo ndi umuntu u Rwanda ruha ruswa ngo mbwire abarundi ubuhanuzi. Ndi n'umuntu Burundi buha ruswa ngo mbwire u Rwanda ubuhanuzi Imana itambwiye. Uyu mwaka wa 2025 ntabwo ndi umuntu baha ruswa mu buryo ubwo ari bwo bwose kugira ngo nkunde ngire ubuvugishwa. Oya, ndi umukristo kandi ndakuze mu byo kwizera. Gisi ndi umwana w'umuhanuzi. Shuti yanjye 2025 mugiye kwakira korari uvuga igifaransa nticyumvikane, uvuga ikirundi nticyumvikane. Mugiye kwakira korari, iyi korari izacuranga, ni korari icuranga ku gutwi kukumva ntibinasohoke, nuku kukumva ntibinasohoke. Ni korari icuranga nturebesha aya maso ngo bikunde, ahubwo ukajya ahantu ukihisha ukinyegeza. Ujya munsi y'urutara akajyayo ntafatwemo, ujya ahatandukanye hose munsi y'ikigaza hariho hose ntuzafatwamo. Iyi korari kandi nimwe muri gutanga komande. Iyi korari Imana ibafashije mu gasenga uko jye nayibonye, niza kuririmbira muri iki gihugu cyanyu, ikaza kuririmbira muri iki gihugu cyanyu, ni amateka izaririmba. Umuntu yifuze kwihana atari kibishoboye, umuntu yifuze gukizwa adafite umwatuza agakiza, kandi igihe cyarabaye ahubwo muri mu mudamararo. Hama rero ikintu cya mbere jye nabasha kubwira umuntu dukurikiye kuri iyi channel Imbabazi TV 3, sipfa jye guhana. Gushira naravuga ngo Trump azatsinda amatora, arayatsinda. Abarundi bamwe murambwira ngo yaba ngwanzi ngo anguriye fanta. Ujya ntabwo duhanura kubera ko umuntu atuzi cyangwa atatuzi, ubuvugishwa bubaho. Buno Yeremiya waguhanuriye uretse mu mwuka se muraziranye ntibyasohoye, Yesaya ntibyasohoye, n'abandi. Doke ni ukuvuga rero mu kaga n'akangaratete igihugu cy'u Burundi abadayimoni bakiyiririje ubusa, bakigota mu mpande zacyo zose. Igice cy'u Burundi cyaba gifite agahenge ni icyegereye Tanzania, za Kigoma. Ahasigaye nta by'ibishobisho, nta n'ibindi. Nge nabagira inama, hano uvuzemo ibintu bibiri. Ishyaka muzahindura umukandida CNDD FDD, ndayishimiye ari mu bantu bari gushaka kuziyamamaza. Nge ntacyo dupfa, sinzigera mba perezida, sinzigera mba minisita. Icyo ndi niki, nge ndi profete evangeliste, nicyo nta kindi. Ariko
ndayishimiye nibibahira bikaborohera muzahindura umuntu muha ubuyobozi. Ubwo icyo ni igice kimwe gye nagaragaje. Igice cya kabiri uyu mwaka 2025 hishurirwa cyangwa se yerekwa nagize buvugishwa ku gihugu cy'u Burundi. Uzi gusenga wasengaga rimwe nasenge karindwi, kandi asenga y'iburyo, apana y'iburyo n'ibumoso, ay'iburyo gusa, ariko asenge kangahe? Karindwi. Icyo kintu nikidakorwa uko nkikubwiye, Uburundi bushobora kuzatakara ahantu ibyo mwari mugezeho mukiroturuva byose ntahangwa ibimanukanye ikabishyikana muri Tanganyika. Koko abantu mutuye ku Musaga, mu Kanyosha, mu Kamenge, Kinama, mu Ngagara, nimushaka musenga ruta y'abandi ku Ijabe no mu Bwiza no mu Buyenzi, Asiatique, nimushaka musenge mupfukamye mwiyirije ubusa munihamurira, koko Satani yamaze gusabiriza igihugu cyanyu. Koko ikimenyetso nge mbahaye vuba nuko mwe muhita mubihuza n'imibanire mibi hagati y'abanyepolitike bafitanye b'u Rwanda n'u Burundi. Ubundi ubu mugiye gutangira mubona ibimenyetso mu mujyi wa Bujumbura. Yego, kandi nta nubwo ngendeye kuri ibi bya General Neva abantu bari kuvuga ngo imvaruganda yabuze ngo bakarinda barasa, ngo kubw'imvaruganda yabuze. General Neva Perezida ntabwo ngendeye kuri ibi bavuga ngo igitoro cyarabuze ngo imyaka ingahe yose ngo byaramunaniye kubigiraho ekonomiya. Ni Imana yavuze ko Samuragwa Neva nawe nareba undaraga, politike ye iri kujyana igihugu mu mahanga mu buryo bw'ubukene, mu buryo sinzi uburyo akora n'uburyo ayobora. Umuntu wese akora uko abyumva n'uko abishima n'uko abishaka, bivanye n'uko angana mu mitekerereze no mu mikorere ye. Ntabwo ngendeye kuri iki cyo kuvuga ngo amashyirahamwe 20 yose ajejwe gucukura no gutunganya iby'ubutare ngo mwikesi ngo bagiyemo ngo basanga nta n'igihumbi kibamo, ngo byose ngo barabyiririye. Ntabwo ari icyo ngendeyeho nanone cyo kuvuga ngo General Ndayishimiye ngo Perezida w'u Burundi ngo zaba ari intege nkeya afite ngo bigatuma Imana imwaka igihugu. Oya, nabyo si byo mvuze. Ahubwo ngendeye ku ijambo ry'Imana rivuze ngo uwitwa Evariste Ndayishimiye ntaziyamamaze, azarebe undi. Niyiyamamaza igihugu kizagwa mu manga. Ngendeye kuri iri jambo nanone Imana yagaragaje ivuga ngo umwaka mbahaye ikaze. Iyi ni Imbabazi TV 3, ngira ngo nkuko ubibonye ku ifoto ndetse na titre yayo. Mu by'ukuri mu ijambo rimwe n'irindi nagira ngo nkwereke iki kintu. Ntabwo CNDD-FDD kereka nibahindura umukandida Evariste Ndayishimiye nasubiraho, ntabwo bishoboka ko igihugu kizagwa mu kaga kigwe mu manga. Ntabwo Imana yigeze irobanura Evariste Ndayishimiye nka perezida uzongera gutwara ishyaka CNDD-FDD. Nimunibeshya, Reverien Ndikuriyo uhagarariye ishyaka abyumve, nimunibeshya mukagira erere, Ndayishimiye agasubira gutwara ishyaka ry'umugambwe CNDD-FDD, igihugu kizagwa mu manga y'imyaka n'akaka. Kandi uko n'ukuri nge nkubwiye. Ikindi kintu nakumenyesha mugomba kwitegura, hari korari yitegura kuza kuririmba mu Burundi. Hatagize igikorwa CNDD-FDD ngo muhindure ingendo cyangwa imyifato, habeho kwihana kumaramaje, ndetse habeho no gutekereza kabiri. Mwitegure korari iraza kuririmbira mu Burundi, kandi iyi korari umupagana azayumva, umukirisita yumve, umwigema yumve, ugwaruka
rw'abahungu rumve iyi korari, imikangari izayumva, abatamakazi muzumva iyi korari, abashinga ntahe muzayumva, abapfasoni muzayumva. Iyi korari w'ibihumbi 2025 Uburundi nibutaba amaso bugiye kwinjira mu gihe cyo kwakira umuririmbyi cyangwa se abaririmbyi ku rwego ruhambaye cyane, cyangwa ku rwego ndengakamere mutigeze mwumva, mutigeze munabona. Niyo mpamvu rero uyu munsi wa none, ese ubundi bisobanuye iki, bivuze iki? Buna amatwi y'abantu arangariye mu gisata cya politike cy'abanyepolitike badahura, batanahuza, batari no kumvikana, mu kumva ko ubutumwa bwose butambutse buhengamiye mu gice kimwe cy'abanyagihugu bahanganishijwe na politiki itari guhuza. Oya, ntabwo ari ibyo ngewe ngendeye, ahubwo nge mbagira inama kuri aka kavideo mwabonye bwa mbere. Uko muri kwirukanka mubyina niko mugiye kwirukanka ibibazo bibaye ibibazo. Kuno uri kubabona bari kuguruka basimbuka bahaguruka, bamwe birukanka ku makinga, abandi ku mamoto no ku miduga, ngo igihugu ntigitangwa kirarwanirwa. Marayika yakibanyaze niba mutamvishije ubuhanuzi mbabwiye, kandi sinjye ubutambukije nyene n'abandi babo babwiye. Sendi DDFDD mutanga undi mukandida, mwiyirize ubusa, igihugu mukiborogere, mukiririre, mupfukame, musenge, musabe, mupfukamye, muniha, mutabaza, mutakambira Imana, iraheze irabumva. Ndagushimiye rero wowe udukurikiye, kandi ndagushimiye wowe ubana natwe. Iyi ni Imbabazi TV 3, ukore subscribe, like na share. Ciao ciao.